twabonye bimeze bite ngo ngiye byabaye ku shumi yanjye kumva baririmba urwo yabonye bimeze bite katwirebere filime nagutinda nuko dutangiye filime yacu we narakubwiye ati byo gusobanura babindekere kuko ndasobanukiwe ndanasobanutse sibyo abanzi ubundi ntibangereranya hari akana nabonye kamfata karangereranya sha umuntu w'umubyeyi nkanjye wo kungereranya ute njye mba ndaho gusa nta nubwo ngiye bambara ubundi mu bantu baba bakora kano kazi ngiye mba ndaho gusa ndahandi hantu none ujya ufata abandi bakora kano kazi ubagereranye ngiye ntabwo ubundi mba marito gusa muri kunyumva kandi ibintu nsobanura bikunze gucanga benshi bisaba umuntu abasobanukiye kugira ngo anyumve Michael J White Look Goss Kimomo ko mwazanye dutangire hano dore ngo uwo mwana mukurikire yinjiye mu modoka mwana uyavamo katurore nuko dutangiye filime yacu haro bari birukankanye Cody hey Cody mufate mwana Cody bikore uyari kuvuga ngo Cody bikore ufate Cody uri nyuma rw'abara Cody cyo birukankanye nimba ari mwene ngangu nimba ari imbobo cyo uva uri sasu kurikira abashinzwe umutekano niba gukurikira bakajya ngo freeze nuva uri uyavayo mugenzi wari imbere bakurikiye ibandi bimeze biti bandi naryo rirabasubiza nuko dutangiranye sasu barakurikira uyari inyuma katori sasu ari sasu ryavuze umugore arasakuza uyavayo uyasigaye inyuma bamusize bamwanikiye kumbe hano hari umugore wapfuye nimba atari umukobwa ngo mbambonye imisatsi simba amenye nimba ari umwana nimba ari umugore kumbe umupolisi wari uri imbere yarashwe meze gute nshuti iyo warukurikiye yitwa Cody we buretse nanjye utandase wa muginga tuza kandebe yarashwe buretse nyana yimbwira ndashe mwana yishe n'umukobwa va You gotta take care of Lacey. I got it. Don't worry about it, okay? Muginga tugomba kumubona turamubona. How'd you get the fuck into this? What happened? Tell me. Genze biti. Ni Toro. Toro. I took something from her. Hari ikintu nakuye kuri Toro mfite. Umusara polisi bandi bafayo. Bagira ngo bavuga. What are you saying? Shaka kuvuga iki? We're friends. Jere tuni nshuti. We did some stupid shit together. Jene twakoranye ibintu by'ubugoryi byinshi. Yeah. Tell John. Tell John. I left something for him. Tell John ngo aricyo namusigiye. Come on, Cody. Ni iki kimbwira? John will know. John araza kukimenya. John always knows. John buri munsi abazana nahisha ikintu umubwire ko ari ikintu musigera amenye hagikura. Wese uyu mugabo ninde? Ndagufite. Tell him I'm sorry. Ubwire John ngo musabye imbabazi. Uyu mupolisi yitwaga Cody upfuye. Aravuze atubwire witwa John ko ari cyo namusigiye. Ngo ndetse ngo John ngiteke yo namusigiye ikintu bazari bugisange naga ari ngombwa abwire uyu mugabo wundi bari kumwe. Bimeze bite? Yasigarira mugenzi bari kumwe mu kazi arapfuye. Ararashwe. Fuck. Mugenzi warapfuye. Fire ku rugamba. Fuck. Ifanke. Ndiye numvisha avuga ngo ifanke. Simuzi iyo njyana y'amafanke. Yeah. Hano rurashwe abapolisi bahageze nyuma. Nuko dutagiye filime yacu. Back is the hard way. Nuburyo bukomeye cyangwa se inzira igoye. None wumva nsobanura ibigoye kuri ngiye biba byoroshye cyane ntago binsaba kwivuna. Tugarutse yitwa Queens ni muri New York ni muri Amerika. Ejo bundi cyagiye filime umbaza ngo esengo ko filime zidasohoka niho narindi. Bahita Queens ni muri New York. Tugaruka bari bita House of Pine Jazz. Bongeye barahafungura ni grand reopening. Bongeye barahafungura nakabari. Turi mu ibara. Kabari turimo wa mugabo dutangiye barasifotoye imanitsemo. Kumbe hano ruri kwikinana bamwita Michael J White. Nirwanyisha uyu mugabo. Turamuzi no. Ari gukina. Barman. Wo mukina ari he? Name's Evo. In the Ukraine. Wo turi gukina na hano umukino yitwa Evo ari muri But
ari muri Ukraine. Sasa hano hari ukuntu ino mikino ya chess umuntu ashobora kuba yayifata akagenda we agakina n'undi akamenya uko byagenze akamuzana n'undi agakomereza uko byari bimeze. Sasa uyu mugabo ari kwikinana ariko bahanganye nubwo atari hano yitwa Ivo ari muri Ukraine ku buryo umugabo ashobora kumushyirira agakomerezo cyangwa se nakaba yanabibona ko bari gukina. 6 moves. Maze kumutsinda move 6. Make that 4. Oya reka tuzigirenye nako tuzigirenye. Menye ari kubeshya arakina. Usanga umugabo ari gukina yashishikaye kumba ari gukina na mugenzi udahari. Mugenzi yaza agakomerezaho. Closed mouth don't get fed, right? Wa mugenga umuntu ufunzwe cyangwa se umuntu ufunze ntago ujya ugaburirwa. Ngiye filime yanjye iri gutangira iminota byibura nk'icumi ya mbere 20 mfata udupose twinshi kugira ngo musobanukirwe. Sasa uyu mugabo yakomeje kureba urwana rw'uruseriveri ruri muri aka kabari rwakomeje kumwitegereza rucecetse ariko rubwira ati warwana we umuntu ufunze cyangwa se umuntu ucecetse ntago bawugaburira mbega ni kumubwira ati vuga cyo ushaka kuvuga. Hey you. What's on your mind, Neff? Neff mwishwa wanjye n'iki kikuri mu mutwe mbwira. Back door like I asked you to. Urwana n'urwishwa rwe. It's just cyo nashakaga. grew up hearing all these stories about you. Nagiye nkumva inkuru nyinshi. Watch you playing chess with someone. And it doesn't seem to match up with the None nkubonye uri gukina chess none urabona ntameze nk'abantu bakagombye kuba bakina. golf and chess playing Negro you see before. Cyangwa wenda sasa urwana rumubwiye ati wa mugabo nagiye nkumva kenshi uri umugabo kandi ufite icyo bapfana uyu ni umwishika we ati nagiye nkumva kenshi ati ariko nkubonye uri gukina chess turabona bidakwiye ko nakina chess ntari na yamaniga kina golf. I mean, cyo cyaka kuvuga Afghanistan? Special ops? barambwiye ngo muri Afghanistan wari umusirikare uri special ops ajya kuri za operation ziyambaye cyane. Crazy Black Rambo for bajyaga bavuga ngo uri Crazy Black Rambo mbavuga mbega ngo uri Rambo umwirabura w'umusazi Rambo b'Kigali n'umwe ubundi muramwumva ati bajyaga bambwira ngo uri Rambo umwirabura w'umusazi ngo urenze undi Rambo b'Kigali muri kumwumva. stories, all the Street Fighter stories. Bagiye bambwira inkuru zo kumanda ukuntu wajya gurwana kera. Sasa urwana uyu mugabo arubereye onkere ni tonto waro ariko urwana menyarwa rumaze igihe rutabona uyu mugabo rumubonye ari gukina atuje yambaye neza ruri kuvuga ati wa mugabo ko bambwiye ngo uzuri umusirikare muri Afghanistan ukubita imihanda yose ukubita barara ngo bakwitaga na Rambo bite ko mbona bitagusa. Look, reba people tend to exaggerate things because they have a need to believe in myths. ati abantu ubundi bakunze kugira akamere yabo cyangwa se abantu bakunze kwirema mu muco wo gukabya ibintu bitewe nuko bashaka kwizera ibintu bitabaho. Byawe ndusanga umuntu yizera ibintu bitabaho ngo hari ngo inkoko ziguruka ngo inkoko y'inkuba nyine abantu bakizera ibintu bitabaho. Ati abantu bakunze gukabya buri barankabiriza ngo ndi Rambo. I am no Superman. I'm Jena ngo ndi Superman. much of a fighter. Ntabwo ndi nirwanya ibintu byo kurwana simbikunda. Now he's the real badass. Ahubwo uyu nguyu tonto wawe kandi niwe windwanya wibuka umugabo dutangiranye barasa. Umugabo dutangiranye barasa witwa Cody. Niwe aravuga ati ahubwo uyu Cody niwe windwanyiye hatari ni urenze. For good next week. And since Icyumweru gitanagaruka natazasubira n'uguzabona Karenzi. to hear all of Uncle Cody's tall tales firsthand. Uncle Cody niwe uzakubwira ibyo byose razabigusobanurira. Cody uyu mugabo ari kuvuga nagazi ko Cody bamwishe. Cody nazana niwe uzabigusobanurira. Now you need to dump the trash like I asked you to so I can get you back home because I do not want to hear my sister's mouth. Ati rero genda umene iyo myanda uhita ukinga umuryango utahe sinshaka kumva mushiki wanjye nsakuriza ngo umwana we namutindije mu kabari ari gukora. Uyu mugabo niwe nyiri kabari ururwana n'urwana rwa mushiki we nirwo rwari kumuhata ibibazo sasa ari kurubwira urangiza akazi vuba rutahe mushiki wataza kumusakuriza. You're out too late. Umwana ajya kumena ibintu kirahora abandi binjiye bagonga wa mwana uyabona bamugongeye umwishywa. Ni ikibazo umwana wa mushiki wawe abarara barinjira bamwigongesha birababaza uzi kukubita. Our beloved Carmine's is now a fucking mooly hipster joint. Akabari kacu ka Comrade abarara bamaze kugahindura mwana dore ukuntu bakagize. Sasa uyu mugabo wibuke twabonye kano kabari badutangira filime ni opening bongeye baragafungura nyine bigize ko uyu mwirabura yakaguze nake yongeye aragafungura kari karafunze. Sasa aka kabari kaoze abano barara bakazi bano binjiye umva amagambo. Hell no, not on my fucking watch. Who wants this joint? Ninde nyiri kano kabari? Yaramwiyereka ntago ari ngombwa uvuga umuhanga wo kuvuga ntago abumbura umunwa. I'm a businessman. Tumenye business. For 20k about what you paid. Ati aka kabara amafaranga yose wakaguze ndongeraho 20k cyangwa se 20,000 nkungure gukubita inyungu kano kabaru kave mu mva amagambo. Set up in Bushwick or somewhere the fuck else. Ati ndakongura 20,000 by'idolari ku mafaranga waguze kano kabari usohoke muri aka kabari wajya gushinga kabari mu bihuru wajya gushinga ahandi ari hose nakeneye no kumenya abagabo binjiye bafite agasuzuguro ibaze gusanga umuntu waguze akabari ari kubwira ati ndakongura 20,000 uhita usohoka muri kano kabari ugende wajya gushinga kabari mu bihuru wajya he uyu mugabo urumva bayiyizeye umuntu winjiye ukubwira gutyo. Well, capiche?
kapish ubundi ni slang ikoreshwa muri Amerika no kuvuga ngo uri kunyumva mwana kapish cyangwa se ni nka understood uranyumva nyine ubwo murabizi ngerega ntabwo nzi icyongereza gusa nzi na slang zaho z'imihanda zayo nese ko nize neza shaho nanabaye no kapish ntabwo nkumvishije ubwo harabo uzasanga bagusobanuye filime ntibamenye ibyo bintu icyo bisobanuye uyu nawe arabwira ati rero ibyo muri kuvuga no kapish ntabwo nabumvishije pe cyo ni icyongereza cy'imihanda yaho ntabwo ari buri muntu ubukiza. You gentlemen have a good night. We're closed. Ahubwo mugira ijoro ryiza twafunze akabari. You know who this is? Ariko yuzu wari we buretse uyu mundekere uwo bari kumenyera twumvisha umwishywa bamubwira ko bambwiye ngo urirambo umwirabura ngo ukubita uwo bari kumenyera atuje yiguriye akabari ke ariko irukana abagabo ati mwansohokeye mu kabari ko twafunze na oya bivamo. What's your name, wise guy? Witwa nde munyabwenge? Pain. Baramuseka. How fucking appropriate. Umva kumenyera. Mbega bano bagingi bamba musetse uyu ngiye kitavuga neza ngo mbega ukuntu izina riri ry'umuntu cyangwa se ngo mbega ukuntu bihura mbega ni wakunda umuntu ashobora kuzavuga ati ngiye nitwa Karori kai tuseka byatatisha izina riri ry'umuntu ko kuri Karori nyine mbega umuciye amazi izina rye ati mbega ukuntu bijyanye mbega izina riri ry'umuntu biramusetse. Listen, Pain. Umva Pain. I don't think you fully understand. Sinzi nimburi kunyumva. It's what you call sentimental value to my community. Atwenda njebye ngiye kubwira nibyerekeranye n'aya maranga mutima ya community mbanuyemo cyangwa se abantu banje mbanuyemo nibyo ndi gukubwira ibyo maranga mutima yanjye. Great man have drank, bled and died here. Ikintu cyo gutuma kano kabari nshaka kugagura ngakene abarara rero buriya uyu mugabo nje ni G yatari ati mpamvu kano kabari ngakene nshaka kugagura ni bya bintu by'amaranga mutima biba bikurimo nyine by'amasantima kuko kano kabari amaniga yanjye n'abantu banje bagasindiyemo bakameneramo amaraso bakarwaniramo basinze abo kabari urumva gafite mu rwibutso rwinshi nyine wabakeneye kugura kabari azajya bati shanda kibuka kano kabari yaniga yacu bayikubitiramo icupa ya G yanjye urumva impamvu ashaka kugura kano kabari nkuko mbikubwiye wumve ko nta jambo na rimwe mba nongiyeho nyine tu mba ndi kugufasha gusobanukirwa ntabwo ndi babana. You take the deal. Niyo mpamvu ugomba kumvikana nanjye. Table. Beat your ass with it. Uyarareba buretse checkmate ndatsinze ndatsinze none you know urabizi arafunga umukino arasuzugura vamagambo feel you on the ndikumva none mental thing ibyerekeranye n'ubwo nibyo by'amaranga mutima impamvu ugiye kugura akakabari kubera ibintu by'amaranga mutima aho ngaho ntangiye kukumva. You see, the pain of a son whose father was nearly murdered in a bar he wasn't even allowed inside of. Ati ibaze umuntu witwa Pain yarafite papa we habuze gato ngapfire mu kabari nkaka akabari uwo Pain atari yemerewe kwinjiramo nuko ngo uyu musore nawe impamvu yaguze kano kabari papa we ngo hari igihe higeze kubura gato ngo bamwicire muri aka kabari kandi umwana we atemerewe kwinjira muri aka kabari bitewe ubwo n'imyaka. And for that man's son to grow up and one day own that very bar. None ibaze nanjye umwana wo mugabo habuze gato ngo bicire muri aka kabari narakuze akabari ubukabaye akanjye urumva ko kabari wakagurisha utivuze ngo uyu musore nawe yaguze kano kabari bitewe n'amaranga muto bivuga ati akabari bari bagiye kwicaramo papasha ntibagirwe ntagotwe yakaguze kubera iyo mpamvu bivuze ngo ntagashaka kukagurisha niyo yonyine iyo mpamvu itumye yumva uyu musore uko nawe uyu musore kumwira ati akabara amaniga yanjye yasindiyemo amaji yanjye yakubitiwemo bimeze bite. You see, first, you should have taken no for an answer. Wagombaga kuba uri wa muntu uhakanirwa akahita abyemera. Uri kumva icyambere uyu mugabo nawe afite ubwibone abinjire nk'uko binjiranye ubwibone uri kubasubiza nawe afite ubwibone ati icyambere nababwira cyangwa se nabagiraho inama ntibabwira ngo hoya mwagombaga kubyemera nk'igisubizo mugacaho. Second, you already fucked up by shoving my nephew when you first came in here. I was gonna let that slide because he needs to toughen up a little bit. Umugabo icyakabiri mwana baba bariye kindi nanone uriya mwishiko wanjye mbega n'umwana wa mushiki wanjye mwinjira mwamusunitse ako ngako ndakababarira atuma gasliding nyine arakareka gacaho bitewe nuko nawe akeneye kuba yakomera nyine akaba umuntu w'G. Wumvisha amagambo ati mwishiko wanjye mwamusunitse ndabihorera kugibera ko nyine nawe akeneye kuba umuntu muzima nyine akabiniga nyine ntibajye bamusunika ngapfushe akabiji ntapfushe. And third, I heard that Mooley comment. Not cool. Uburyo mwaje munagari sawa. Your little jailhouse shuffle and them fucked up clothes you're wearing.
You've been locked up for a while. nanone nkurikije ukuntu wambaye n'uburyo umezemo bisa nkaho umaze iminsi wari uri muri gereza sibyo wari uri muri gereza Well, let me hip you to a few changes kumbe kuko nibyo since you've been gone. n'ubundi kuko mugiye kugenda rero reka ngira kandi kantu mbabwira umugabo Now come on by themselves when you put your hands underneath them. urabona tuno tuntu two ku matama tuno ukozamo akaboko tuyagira iyo ukojemo akaboko dushobora kuza ubishaka tuno two kwitama tw'utwobo tw'udufosete. We've had a black and an orange president. umva twigeze kugira hano muri Amerika perezida w'umwirabura mu perezida wa orange nimba ubwo umuntu usa orange nimba basa gute perezida Ain't Carmine's no more. uyaraseka. You clearly have no fucking idea of who you talking. sasa umva umukozi umuyobozi ari hano bosi wa kiriya kigoryi bakita cya kabosi cyo mugatsa tugiye turunere ati kabosi yahise abwira umugabo ati menya umuntu uri kubwira utazi uwo ari we. sasa uyu mwirabura amenya umuntu uko ari kubwira atazi uwo ari uyu mugabo uryo yinjiye yizeye. And clearly kubwishwa do not understand the degree of a fuck that I don't give. ahubwo we kigaragara ntabwo uzi dogere cyangwa se uburemere bw'uburyo ibyo uri uwo muntu ndi kubwira uburyo ntitaye kumenya uwo ari we. sasa kabosi aramubwira ati uwo muntu uri kubwira ntabwo uzi uwo ari we. umwirabura nawe ati ahubwo nawe ntabwo uri kumva igipimo cy'uburyo umuntu ndi kubwira ntitaye kuba namenya uwo ari we. gaturare nuko bimeze. So kindi I'll tell you what I'm gonna do. reka mbwira icyo ngiye gukora. Break your jaw for ngiye kukuvuna ngiye kumena hano intama nyine jo agiye kumena urwasaya. aha jo ngiye kumena urwagashya. uyu mwirabura yiyemera mu ncere wa mugabo wundi imbere ngiye kubanza nkumene urwagashya. pee and then toss your ass out the window because I've been thinking about changing that window out here. none nindangiza ngukubita umugeri ngucisha muri kiriya kirahure cy'idirishya usohoke hanze kuko n'ubundi kiriya kirahure nari ndi gupanga kugihindura nabonaga kimeze nabi. kabosi arahaguruka. I'm gonna sleep Paulie String Bean over here last so he can tell you what happened to you. none we kabosi kuko uri umupagasi wa bosi wawe wende bugukubita ikofe ya nyuma igusinziriza umaze kubona ibyo nakoreye bosi wawe kugira ngo uzabimwibutse bukeye bwawe kuko ntabwo ari buze kuba bizi. That's after the cops throw you back in prison. abapolisi ubwo bari buze kuza bahite bakujyana bagusubize muri gereza Parole violation on account of that. bitewe na parole violation. mbega uyu mugabo ni kwa kundi polisi iba yakurekuye muri gereza bakubwira ati ariko nanone ni iby'agateganyo ugende witware neza ugize irindi kosa ukora noneho twagufunga bikabije. ati bitewe n'uko warenze ku mategeko. On your right hip. dore n'imbunda ufite wagendanye. But hey, we you're smart for coming strapped. ariko nanone wari umunyabwenge kuba waje witwaje imbunda. uyu mugabo afite amagambo shawo ati wa mugabo we wari ufite ubwenge kuba waje witwaje imbunda ni akantu k'ubwenge wari wakoze. umusore ariko wakoze ikosa rimwe. Yeah? What's that? iriya kosa nakoze uwo ni Fabrice Mahoko. You let me get too close. watumye ngusatira. uramwumva mwirabura hano ati wari ufite ubwenge kuba wazanye imbunda ariko wakoze ikosa ryo gutuma ngusatira. buri muntu ufite imbunda iyo umwegereye imbunda wayimukubitana kuko ntiyabasha kuyikora ngo akuraze ariko ukiri kure yakurangiza. umwirabura ati wakoze neza kuzana imbunda ariko kuba watumye ngusatira wakoze ikosa umeze nk'umwiyahuzi. kujya kura imbunda umusore aramukoma kunyuma aramukoma. barumana kura imbunda iki buretse kika kabiranye abagabo. nuko dutangiye kura y'imbunda. Catch, motherfucker. fata madantuza. fi nta mikino ndetse fata bosi arasinga afunira hasi kura y'icupa. kabosi uyabona imbunda nta uriya mugabo arifashije ahubwo reka nice ingwa hagasi y'icyaka ndebe filime yafashwemo na Rocky. uretse kabosi wo mu gatsata barakubita unishyuza nabi wa muginga nyana y'imbwa amvunnye itama rwasaya harya ni urwasaya. wa mugeri yamubwiye amucisha muri cya kirahure yavuze ngo arashaka no kugihindura. uyu mugabo ibyo avuze arabikora. umwishyiko warareba umwana mushike mbega ingwa hagasi we. mugabo arakubita vayo. Michael J. White niyo mazina nyakuri yagarutse yitwa Pain agaruka kuri kino yakibwenga aragikubita nyuma kugira kizabwire bosi ibyabaye uburyo bamunyuje mu idirishya.
uramubona ariko She says you run much of a fighter. none se ko wambwiye ngo ntabwo uri indwanyi wumve rwarwana rwarwana yari yarubwiye ati njye ibintu byo kurwana ntabwo ari ibintu byanjye njye ntabwo ndi indwanyi rwose ibintu byo kurwana ntuzanabimbaze ntabwo mbizi ndagira ngo umva amagambo hakurira rwarwana nturwishywa rwe I'm not. ntabwo ndi byo It's the violent exchange of physical blows. ndagira ngo mve amagambo ati ubundi kurwana ni kwa kundi nyine abantu babiri baba bahanganye bagafatanamo umwe atera undi n'undi amuteye mbega amagambo yasuje ati fighting is the violent exchange of physical blows ati kurwana kwa kundi abantu babiri nyine baba bahanganye umwe atera n'undi atera nibyo bita ngo ni ukurwana. It's technically not a fight if I'm the only one giving the blows. ubu ngubu rero ntabwo twabyita ngo ndarwanye kuko ni njye nyine wari uri kohereza bo ntabwo boherezaga mu yandi magambo uyu mugabo icyo ashaka kubwira umwana ati njyewe ntabwo ndwanye nta nubwo njya ndwana kuko ngenda kubita ntabwo njya ndwana mbega gukubita no kurwana biratandukanye mbega nk'uko umubyeyi yahana umwana bitandukanye n'uko umubyeyi yahangana n'undi mubyeyi barwana umugabo ati wa mwana rwose ntabwo ngiye njya ndwana kurwana ni igihe abantu babiri umwe abatera undi n'undi amutera ngiye hano rero ubwo ari njye wari uri gukubita gusa ntabwo twabyita kurwana narindi guhana. Get a broom. fata umweyo. Cops will be here soon. zana umweyo abapolisi bagiye kugera hano vuba. uyu mugabo ariyemera shaho. I won't tell my mom what happened. Nunyigishije kurwana sinazabwira mama wanjye byabereye hano. Uncle Cody's gonna get you right. Uncle Cody agiye kuzana gufata. Pain. Uyu yazanye umweyo yakubure koko. Uyu ari telefone yakiri itari nziza. When? Ryari. I'll be there as soon as I can. Ndaje magere vuba byihutirwa. Hari telefone yakiriye. Telefone itamushimishije. Yamuciye intege. Uncle Cody's not gonna be here. Uncle Cody ntabwo ari buze kugira hano. Cody bamurashe twe twirebera. Dore Cody ifoto yimanitse muri aka kabari. Ni umuvandimwe we. Bamurashe dutangira filime. Uyu inkuru mbimenye yaramugezeho. Ngo Uncle Cody ntabwo ibyo bigenze neza. Bidatinze hari indege yafashwe ihaguruka ahantu hamwe yerekeza ahandi. Nuko dutangiye filime yacu. Ubu ntago tugaruke Bucharest ni muri Romania. Ni mu Burayi bw'Uburasirazuba. Romania iri mu Burayi bw'Uburasirazuba ejo bundi burya. Oya ejo bundi. Niho narindi wa mugabo isaza muri Romania. Katorori. Mugabo yisaza Romania. Katorori. Nindwanyi abatuje. Mugabo ariyemera shawo. We ntago ngajya rwana. Ko kurwana ni igihe abantu baba bari kugurana ibipfunsi cyangwa imigeri. We arakubita gusa kandi ubwirwa gukubita gusa ntago byitwa kurwana. Kumba ari kugenda ari umugabo uri kumureba uyu mugabo uri kumureba twamubonye atangirana n'uwo bise Uncle Cody Cody ubwo yaraswaga bari kumwe. Uyu mugabo yaje akonino. Uko dutangiye filime yacu. Uyu ari kumureba aje Romania. Yeah. Mr. Briggs is waiting for you upstairs. Nyakwa Briggs aragutegereje hejuru. Yinjiye bamwakira baramuzi no. Nyakwa Briggs aragutegereje hejuru. Briggs ninde? Make sure everything's locked up downstairs. Nizere ko ibintu byose byo hasi bifungiranye. Arnold? Never expected Arnold. you in Europe again, John. Yeah. John amakuru. John n'uyu nguyu. Come on, I'll show you in. Karibu shangwe n'mwereke mindani. Umwakini Briggs muribuke muri Expendables. Jina mindani. We've updated a few things since you were here last. Ntabwo ari ibintu byinshi twahinduye hano ubwo waheruka. Bahinduye biki? Mbega ntabwo aheruka kera. Dan. Komeza mimbi. Things are Barry Cody. You need anything, we're here. Uzavano ryari nzavano maze gushyingura Cody. Arrangements for Thursday. Ati ndashaka ko dushyingura Cody kuwa kane. Now, would you after all these years? Zigukingana. Not bringing him home? He would have wanted to be laid to rest here with the... None se ntabwo ujya gushyingura umuvandimwe wawe nanone wanyu mu rugo muri Amerika oya. Ashyingurwa ina. Things changed, John. Ibintu byarahindutse John. Yeah. Ni John Payne. You run the whole unit, huh? Ubu unit yose niwe uyoboye. Unit.
ntabwo ari unit gusa Run all the old units, John. ahubwo na unit zose za kera ninjye uziyoboye Climate's changed since you retired. ibintu byarindutse kuva wava mu kazi No, hell, even the Brits trying to disavow us. Shit. ati w'abanyamerika abanyayisirayeli ndetse n'abongereza bagerageje kuba batwikuraho ariko byaje kurangira twongeye dushinga unit yacu turayobora neza I don't want to relive the past either. Let's just take care of it. sinshaka kugarura hahise You good? meze neza 100. 100%. Good. So, none can you tell me what happened? wambwira ibyabaye ku muvandimwe wanjye Start. ndahera he yatangiye kumuganirira ukuntu umuvandimwe we Cody yapfuye ziyandi twatangire filime ubwo Uncle Cody yarakurikiye igisambo nuko byagenze uyu batangiye kumuganira ukuntu igihe umuvandimwe yapfuye nimba ari igisambo nimba ari umugezi wa nabi ntabwo tuzi icyo ariko umuntu bari kwirukana kanini turavuga ngo buriya si yibye Uncle Cody yaje ari kureba wa mugore bari bamaze kurasa bahita bamuca muri humye baramurasa nuko yarashwe. His partner almost cracked and he's seen some shit. Cody? umwunganizi wa Cody bari kumwe yabashe kubibona byose. Yeah, buddy. Hang in there. No. Yeah, Mason Bellows. Yeah, yitwa Mason Based Bellows. in Africa. A good soldier. Ni umusirikare mwiza Mason. Cannon, but damn good sniper. Yani na sniper mwiza umwunganizi twamubonye ari na hano yitwa Mason. Stop it, John. Birekero John. Come on, man. Gira mwana. Mason and Cody, part of a task force created to infiltrate a new drug syndicate that's getting roots here in Eastern Europe. Ndagira ngo mva amagambo ati Mason ndetse n'umuvandimwe wawe Cody bari bamaze gukurikirana bari ku kirego cyo gukurikirana abagizi bane bacuruzaga ibiyobyabwenge bihambaye cyane bari barashinze urugaga rw'abacuruza ibiyobyabwenge hano mu burasirazuba bw'Uburayi. It was hell. But I don't think they were even set up yet. That's why I signed ADS guys to it. So I can supervise them. Niyo mpamvu twari twashyizeho Cody And n'uwo Mason kugira ngo tubashe kuba twabikurikirana. you run a bar. woyoboye akabari bigume gutyo ntabwo uri bwivange muri kano kazi kacu hari abandi basore nashyize kuri kino kirego bagomba kubikurikirana dore Cody aho bamushyize muri moruge yaje kureba umuvandimwe yapfuye Uncle Cody niko bamwitaga gabo yarababaye kuyishwe n'abanyabiyobyabwenge ngo bakorere inaha bashinze urugaga rucuruza ibiyobyabwenge mu burasirazuba bw'Uburayi katurore kwereka bwarisha cyari muri Romania Bucharest azakuri no muri iryo joro nawe yarahabaye baramuzi no yo Masai y'ijoro ni John Payne nuko dutangiye filime yacu narakubwiye mbazanira filime z'isi muvunira ibiti mu matwi komeza mbibereka muvunira ibiti mu matwi oya nako mwaje kugera urata murabyemera ko filime zanjye ziba zihumura bomva na oderi yayo yaje hakunino naho umuvandimwe we yabaga muri Romania niho yaje akareba ifoto bakiri kumwe ari babiri kera mwe yari umuhanzi afite tara yo kuzaririmba ariko kubera giti nyinshi yatswe aza kubirika do arabyibuka bakiri bato bari bafite tara yo kuzaba basani birirwa baririmba imihanda babatse giti nyinshi babona batabivamo barabireka byose ari kubyibuka we n'umuvandimwe bakiri bato umugabo yakinnye filime akina n'indirimbo kikwereka karenze yakinnye no mu ndirimbo ya Buster Rhymes na Maria Carey ya zamani shaw nta bana bayizi biyiminze reka turori bwaraciye bukera yavuze ati umuvandimwe wanjye ngomba gushyingurwa inaha ndetse kuwa kane baje kumushyingura inaha nambaraga afite zo kubungana imirambo y'ijyana ngo bajye gushyingura muri Amerika gashyingure n'ubundi se shaho ko yapfuye nagera muri Amerika atari buzuke cyatari bwo Imana izababarira ibyaha bye ngajye mu ijuru mbashyingura aho babonye asike barakoreka maje gushyingura arimo witwa Mason bamutubwiyeho yari umwunganizi uriya wapfuye ndetse niwe batubwiye ngo ni umuhanga cyane yahoze ari umusirikare ni na sniper mwiza cyane nabo baje gushyingurira umwunganizi yaje kumushyingura Mason
nta kundi musaza, nta kundi. Undi mugore waje gushyingura. Buriya aho uyu muntu yapfuye ishumi zo zose ziraza, za ninja. Hari n'igihe nazo ziba zicaye ziri kurira, za ninja. Ininja ziri mu moko. Kigali hasigaye hari ninja, hari n'ininja ziburira mu myotsi, hari izitera feye z'inyenyeri. Nyine ninja zirahari. Na Jean Marie Mikorojeni ni ninja. Hasa hano hari ninja yaje ku kiriyo, babona nyine buriya ininja. Ininja irongera iburira mu myotsi. Sasa yarebye ninja iciyeho, Siriya ninja, dore n'indi ninja menye wapfuye. Kanopi waka ininja uyakurikira ninja abonye irenga. Na Briggs arahari, ni wa muyobozi wari uyoboye umuvandimwe w'uyu nguyu wapfuye, ariwe Uncle Kadi uyera umuyobozi wabo. Yapfuye. Twese tuzapfa wana, nabirenze. Ahubwo ikibazo ni upfanye iki? Imirimo myiza cyangwa imirimo mibi? Twe dupfana imirimo myiza. My condolences. Condolences mwana. Bibesco, Bucharest PD. I worked. Baita Vig. Cody was a great guy. Cody yari umusore mwiza twakoranaga. Ni Cody? Task force. Twakoranaga muri task force. Darling, would you please wait for me? Sheri waba ugiye kunegereza modoka amaji tugasigara tuganira. Yirukana Sheri wenyine nk'abantu b'abapapa basigare baganira. Look, reba, I know your background. Everyone here knows your background. Either they... abantu bose hano barakuzi, bazi ahise hawe. Both. There is more to Cody's death than what it looks like. And it has to do with the murder of his confidential informant. Ati harandi makuru menshi nyuma y'urupfu rw'umuvandimwe wawe bitewe nanone n'uwajyaga muha amakuru. I'd like to sit and talk with you and Mason as soon as possible. Okay. Wareka tugapanga inama ngiye nawe ejo na Mason tugawuruka amayo makuru y'icyatumye umuvandimwe wanjye apfa. Mason yari umwunganizi umuvandimwe we. Uyavayo. Abanza yitegereza modoka yose avuye hano. Kurikirane. Batangiye kumbwira ko umuvandimwe we hari amakuru n'uwamuhaga amakuru. Ngo wamuhaga amakuru. Urupfu rwe biri mu byateye urupfu rwa none rw'uyu. Mason aparika. I'm sorry for your loss, man. Nanone reka nkubwire ngo wihangane kubw'igihombo wagize. You going back to New York? Ugiye gusubira New York? Nah, man, I think I'm gonna hang around for a little. Ndakeka ngiye kumara gahindi hano. Kurikira. I was there when they took him. Nari marugo bamutwaraga cyangwa se bamwicaga. They? Bande? Abo ngabo? A lot of devils in this town. Muri uyu mujyi harimo basekibi. You know where they are? Abo ngabo uvuga ngo bamwishe cyangwa bamutwaye urabazi? Yeah. Yego ndabaza bamwishe. Umwunganizi warangije ahita yatsa n'imodoka caho. Abamwishe ndabazi. Niko amwemereye. Urumva umuntu akubwiye atabishe umuvandimwe arabazi, ntabwo ahita uvana ugende. Do you feel it? Ese uri kubyiyumvamo? On the wind. Uri kubyumva mu muyaga? Hey! In the air. Mu mwuka uri kubyumva? The gates are opening. Amarembo ari gufungurwa. Devils rising. Sekibi ari kuzamuka. Nta magambo tubwiwe. Tugaruke hakunino. Na hano muri sare. Wait for me by the door. Negereza ara ku muryango Bebiga. Baby zo nazo. The heat's still on us. You better keep an eye out and call me for any problem, right? Okay. Mukomeze mucunga ikibazo cyari cyose mumenyeshe. Undi mugabo tutazi. Gatorore. Afanye n'umukobwa ni babiri. Bavuye banyuze kuri backstage aho bari n'ahantu hari igisare kibera ni sare mbera byombi. Ubundi usibye inana ahandi hantu hajya hapfa kuba sare mbera byombi kubera gukubitwa tudafite amasare usanga abasare mbera byombi. Yeah, ko bagenda Mason yabarebaga. Mason umwungarizo yapfuye azo bari abagabo bavuye Katorore.
njiramo indani muri ya sare mbera byombi usanga sare iberamo amakwe Gitifu ayisezeranyirizamo muri weekend abasani bagakubitiramo bakaririmbiramo nyine ni sare mbera byombi. Yeah. Yinjira muri ya sare mbera byombi naromiwe njiramo indani kumbe security nawe yinjiyemo abona aruri kuri stage ushinzwe umutekano aramubona Katorore mbona uri kuri stage atambuka ni Mason mwungarizi wo barashe ako kani shana amatara sasu hano bakubona barasa nta mikino bafite. Hey sare mbera byombi imbera miki sasu hey arasa amatara Gabriano kuramo kandoro meze nk'icyuma uyafaya n'umurinzi ashaka gufa mu baga kaguru yanakomeje kandi acisheni isigarana aririmba urwabonye Katorore usura cano nta muhanga wo uri mu kazi wiruka cyane sasu hey sasu ku bagabo yeah ni Mason mwunganizi we yapfuye ntago aryamye. Yeah fuck bavuze funke ngenzi njyana y'ifunke nta rindi jambo rya F nzi na rimwe. usura kuri telefone aitamagara igitaraganya iryo joro amagara Fig. I got 2 problems I need to get rid of. Man ifite ibibazo hano nyeneye ko muhanagura. I was sailing big. Shit. Nende ukurikirana mwana Fig. Put me there. I'm on my way. Ndi mu nzira nza. I gotta get to the freezer, get rid of these 2 problems. We gotta meet in the morning. Oya iwiza ahubwo tuzegura mu gitondo. And bring the tape. Kandi uze kuzana kaseti. Fig ngafite kaseta tuze kuzana kaseti biku Fig n'uyu Mason bagomba kuzagura mu gitondo. What are you doing? Na wa musore Pain urakora ibiki? An exciting round of word games with my sister and her husband. Mushiki wanje n'umugabo we baje kudusura none bibereye kuri telefone. Don't forget you have to drop them off at the... Ntibagire ko mu gitondo buse kubajyana ku kibuga cy'indege. 8 a.m. Saa 10 nako saa 2. Don't worry. I'll do it. Sawa ngenda byikura ndabatwara basi nimutabatwara ku kibuga cy'indege. One of her marathon showers. Let me get her some. Umukobwa waba ari koga reka ngi kumubwira ave muri douche nawuze. N'umugabo n'umugore uyu mugabo nene maneko. Ndetse ngo mu gitondo afitanye inama ni wa undi ugeze kubwira umusore wacu. Amubwira ati uvandimwe yapfuye nanone hari aho bihuye ni wajyaga muha amakuru. N'abashinzwe umutekano arigiye bafite snitch cyangwa informant ko amwita kose wa muntu baha amakuru. Ndi mu nzira ndaje wana asubizamo akazi ki ya muri douche mvira umuziki nashaka kuvamo. Sure. Okay, what do you want to do? No nashaka gukora iki? Bite uyu bamusuye. Oh. You don't seem yourself lately. Maze iminsi mbona asa nkaho atari we hari ikibazo ufite. You know I urabizi never like talking about job in too much detail. Urabizi nyapfa kuvuga akazi kanjye nkora muri detail ngo nkwinjire muri detail. Try to enjoy the rest of the night. Basi reka ibyo tubireke ugerageze wishimishe rino joro no hiriregereje. Ngo abashinzwe umutekano bakiro hari abakomanze. Yo. Soka ukomanze naga mubona. Usonenye. Okay. Street lights are on for some reason. I go call the city. Arabizi menya amatara yo ku muhanda yazimye reka njye guhamagara. Menya impamvu amatara yazimye. Uyavayo. Barongeye barakomanga. Mugoroze gukingura. Cyo kingura isasu ku mutwe. Nta mikino. Bimeze biti. Cyo kingura isasu. Hey. Sas. Bagabo bicaye bambaye mask. Uyu nawe. Sas ku mugabo. Katurori. Sas mu rugo y'umugabo n'abashinzwe umutekano bazamuka hejuru isasu. Hey baramumena. Bamushyize uyu yari hano muri douche n'umwana wa babandi bari basuye hano. Yumva urusaku hasi bari kurira. Box! Mugabo nta mikino ufite ngo uri umugore cyangwa uri umubyeyi ki? Wapi? Mama, uyu
umukobwa afite umuteto mam ari kumva abantu barira basakuza ngo mam taba GST we ni ikibazo kudakurira mama n'induriyo ari kumva abantu barira amasasu avuga n'induriyo uyu muteto nagaro wa GST mumenye neza ko ejo naho ndi muntu uriyo sha katururi kuga kora isuyime ngo komana use nibike he rupitira nifite umuteto do mama papa umuteto yumvira umuteto iki ni ikibazo kumva abantu bari gusakuza bari kurira mama daddy pita gusa hari uwinjiye ufite isura nk'iya kabosi wo mu gatsata kabosi sura ye dore nuko kabosi pita barayitwara bagiye ku bantu barabica iryo joro umuryango wa Viga iryo joro barawishe wose barabishe n'abashyitsi tugaruye kuri Mason hari abantu yarashe yahise bazana hano muri moruge kugira sibanganye ibimenyetso nyine What the fuck? You're filling it up in here. mani meze biteye moruge yacu maze kuyuzuza sasi iyo ofisi yabo ifite na moruge y'umuntu apfuye baraza bakamushyiramo Shit's a lot bigger than we both thought. ibibazo bitangiye gukomera kurusha uko twabikekaga I yego need you to tell no one, and I especially don't want Payne to know. ibintu byabaye ijoro ntugire umuntu ubibwira cyane cyane Payne ntugire icyo umubwira uyu nafande It's his brother. He's gone. yabuze umuvandimwe we yanyuze mu bihagije ntugire ikintu umubwira kibazo bikomeje kuba ni Payne wa uvuye muri Amerika Shit. Sike I want to see you in my office first thing in the morning. mu gitondo uze muri ofisi yanjye For the night. iri joro ntugire ahantu na hamwe ujya mbega ugiye ducece kuryama uwo nafande mu gitondo ngo ubone muri ofisi ijoro ntugire umuntu n'umwe muhura ntugire icyo uvuga ucece kugenda uryame benshi bapfuye aranamwiyanya ati ntugire icyo ubwira Payne ko ibibazo biri kuba nibwo akibura umuvandimwe we yabibona nabi ibibazo bikomeje kuba kuri telefone uyu mumubujije kuvugana na Payne yahise ahamagara hari abantu baba batumva yahise ahamagara Payne ahubwo bakimubuza fande ngo nuhamagare Payne yahise avugisha Payne uyu ni Payne dukeneye kuvugana ryari hehe when and where ryari hehe yahise amurangiraho bahura abantu mu masaha y'ijoro rero nta handi mwahurira Sushon bahise bapanga guhurira hehe mu ibara mu madive bahise bapanga guhurira mu kabari ko mu madive mu gatsata kwa Damuji. Hey, what's up, Peaches? Bite Bebiso? Hey, Smiley. Bite Smiley? Hello? Hello? Take a whiskey neat. Ma whiskey neat. I know you're a tourist. Is that right? Menyura umukerarugendo yego. What gave it away? Uri muri Amerika ubimenye ute? Me? I'm Monica. Njye nitwa Monica. From Slovakia. Nuka Slovakia. State. I wanted to be a doctor. Nifuza kwiga nka muganga. Ariko byashikuranye nambaye mu mansuzi. Yabaye mu mansuzi yaraje aje kwiga ngabo. Avuye Slovakia. Mwese amaso yanyu asonje muyerekeze kuri stage murebe abamansuzi kuva mu gihugu cya Uganda. Abantu bose bari kwamaza ko bafite amansuzi bongera ngo kuva mu gihugu cya Uganda. Amansuzi kuva mu gihugu cya Uganda. Kuva mu gihugu cya Uganda. Na Titi Brown arakurikira. Umukobwa umwe mu bamansuzi yabonye umusore bite Bebizo nazo kumbuye umusore menya yarasindiye nta cyane ku buryo aziranye n'abamansuzi bamuzi umumansuzi yaramubonye nkuyemenye warananyambuye arababara ahita ava stage. They may be in some sort of shitless guy. Careful. I heard you wanted to be a lawyer. Yeah, I heard that story too. Turiya mukobwa umwitondere nawe rero ntabwo yaje hano kumansura ahubwo yaje yifuza nawe kwiga akazaba umwavoka ibyo nabyo narabyumvishe kumbe yanzu yako kabari hari Mason yahageze. I thought I told you to go to ground. Sinakubwiye ngo ujye kuryama. But I called Payne. I'm about to be. Nahisemo amagara Payne ngo duhure. I know I told you to keep your mouth shut. Nakubwiye ngo ufunge umunwa ujye kuryama yahamagaye fande. That's exactly why I know I can trust Mason? I Mason? did this on my own. This is Mason, isn't it? Uyu ni Mason tuvugana. Isn't it? Ni wewe? Yes. Yego. Good. Byiza. Where are you meeting him? Mugiye guhurira he? Mugiye guhurira fande sama zagiye guhurira n'uyu musore. Is that where you're at? What?
You let an ex know where you are? Ntabwo ashaka ko nk'umuntu mwahoze mukundana utari kumbwira wari ugiye kujya. Ntabwo byari byiza kuri wowe nari ngiye kujya. You are a flower. Urakarabyo sibyo? Uru rurabo kwa musore wacu disi n'umuhehesi afite n'irari. Well, I guess you're right. I kind of like it here. Koko n'ubundi abantu ndi kujya muri New York ntabwo ari heza hano niho ngiye nkunda. Your fairy tale, I miss it. Nkumbuye ya migani yawe. That's your fault. See, we get too close. Nawe urabona turegeranye Sushon. Ni G. Umukobwa sinzi ibyo yamwongoreye. Oh yeah. Cyane rwose nose nkubeshye. Sinzi yamwongoreye musa nawe ati cyane rwose. Nimbabwiye ngo ajye kumugurira akantu. Where is it? Ari he? Dore nguri imbere. Barabizi waje gushaka n'ababarumani. Pain kumbe yarayibese n'umukobwa. Pain. Wait a minute, John. You didn't come here to see. Bivuze ngo ntabwo wari waje kureba njye. Of course I did. Naje nje kureba wowe. No way, no fucking way. Didn't come to see me. Ntabwo waje kureba njye waje mu kazi uje gura n'uyu musore. Babe. Nyine baby. Ndanakwiyamye aho twari tugiye ndisubiye nimba yaramujyanye. Mbega ngo uramfata kunda. Same old problems, huh? Man, ikibazo ni kimwe. N'icyakira. Agira ngo ntumemukisha iyo utindamo. Hakana none akazi kose na akazi katwikorera akazi Rupita se ko ziza nyuma. Rupita na akazi kazo baza kwicara bikorera akazi. Rupita ziza nyuma. Know what happened to your brother? So what do you know? Uzi iki kumuvandimwe wanjye? Well, let's start there. Reka dutangire ku by'umunsi. Abona wa mukobwa bari kuganira. Harabatangiye kumunyuza wa mukobwa kandi ngo yahoze bakundana nawe. Always is, isn't it? Ni gutya iteka bihora. Wa mukobwa bakoze bakundana umwe bari bajyanye yabonye abagabo bari kumugura bamucanaho bishyura ababonsa bamucanaho. Give me a minute. Urabizi bumpaye umunota umwe nze bari abantu mbanze mbaganirize menye impamvu batwara umukobwa ku ngufu bamusunika. Babaze nimba umukobwa arwaye tumutegere aho kugenda mukobwa dore bamuguse twapeshe Rupita twapeshe uyavayo ni indwanyi. We mumve we mukobwa ibyo arikubwira muri kubyumva mureke wenyine. We wakoraho funa umugera box rimwe yukura mugenzi waguye igihumure vayo wapi batse cabiranye kagabo arafuna fata ugutwara karaga hasi asigara n'ugutwi mu ntoki agukuyeho apfuye. Kumbe yarafite agatwi gato abantu bafite amatwi manini babumva neza ibintu byose nago amatwi ajya apfa kuvaho. Uyu yarabibona nawe ajya gutabara. Yabonye igihe ajya gutabara. We rimwe none umusirikare rimwe gusa mureka b'intwara ariko byibura mwana yiyereka umukobwa akazi kurwana nk'udufaranga bari bakwishyurira mukobwa aratubara kari twinshisha ko yari abahinze kanange ndukenyerero ndi ni G. Uyu murara bari kumwe Mason we ni G utereka ndukenyerereho tu kora icyuma rimwe mugabo yaravuze ngo ntajya rwana kuko byitwa kurwana iyo nawe wakubiswe wahanganye n'umuntu ariko warakubita gusa ntajya rwana. We no means no, motherfucker. Now get your shit. Oya ivuga oya mwabaginga mwe hari ibitutsa tukana ntabasha gusubiramo. Oya ivuga oya mada ntuza cyo shani mani manguzi. You okay? Bize neza yego. Bari babiri. Alright, now go home, clean up. Jya mu rugo wisukure ejo nzaza nkurebe. Yego. Sorry, yubaha abantu bose. Umu ex we n'umumansuzi kumansura nakazi ntago ari uburaya. It's all good. Somebody just wanted to lend me an ear. Bimeze neza hari umuntu ashaka kuntiza ugutwi kwe. Mva kwiyemera urugabo uriyemera sha. Ibintu byose bigenze neza nuko hari umugenga washaka kuntiza ugutwi kwe. Nyine ubwo na mugenzi akahita yumva uko byagenze nabaze byinshi. Bose n'abasirikare ntago ari ngombwa bavuge byinshi. Trust. Same. Wewe wenyine muntu nakwizera nanjye niwe nakwizera gusa. Byamwiritse. Brother and I are working the Toro case. Jane umuvandimwe twari turi gukora ku kirego cyitwa Toro. It's me and Babesco. Golly, yeah. I met him at the funeral. He wanted to talk to me about something. For good reason. Look, Bailey uncovered a tape of a hooker getting killed by a scumbag Joe Big. He's a capo in the Toro syndicate. He's a dark, sadistic fuck.
sasa uyu yatangiye kumubwira ati sasa ukuntu byari bimeze uwitwa Vig n'undi twabonye barasana n'umuryango we nawe yarashinzwe umutekano ati Vig yari yavumbuye kasete igaragaza umugabo ari kwica indaya n'uwagurishaga indaya ariwe pimp babandi bagurisha indaya ari kubica ndagira numva amagambo ati uwamwishe bafite sendika y'abacuruzi y'ibiyobyabwenge Vig handcuff her pimp to another hooker barely out of a fucking yari ari kumwica mwambitse amapingu blows them both up on tape. hari kasete igaragaza ibyo byose. The tape to your brother Cody does not take it well. Goes after Vic. There, right there. Stop the car. Stop the car. Kabakwereke ubwo yakurikiraga ikihebe muvandimwe akimara kubona ngo ibyo iri kuri iyo kasete ukuntu uyu mugabo yishe umuntu amwica nabi muvandimwe Uncle Kadi yakurikiye icyo kigabo cyari cyishe umuntu ikigabo cyishe umuntu yaragikurikiye dore ngiki cyishe umuntu ni kimwe twatangiranye filime cyica abantu nacyo cyamwishe gakimara kubona video y'ukuntu cyishe umuntu wacuruzaga indaya nawe wamuhaga amakuru y'ibigibera ku muhanda byaramubabaje kurikira icyo kigabo kiramurasa iyo makuru bari kudaye cyamwishe. Wamo? So where can I find this Joe Vig? None uwo Joe Vig namukura he? Behind me. Inyuma yanjye. Wamugizi wa nabi. Wamugizi wa nabi wishe umuvandimwe dore ngarinjira mu kabari. Uyu aramubona. Wishe umuvandimwe Joe Vig yinjira mu hano. Richard. You see that slimy fat fuck he's talking? Urabona uri ufite tatu munsi y'ugutwi? Uri batatu nyine. That's Frankie Fine. Bamwita Frankie. He's also got a dance studio. Niwe nyiri hano, niwe nyiri bamansu ziba hano. He comes in every Monday, Thursday nights. Check on the new talent that Fine brings in. You say they're using the dancers as drug mules. Ati uyu mugabo ivuga ko azakuno muri kano kabari aje kureba Frank nyiri bano babyinnyi n'aka kabari kose aje kureba abamansuzi bashyashya bano bamansuzi bashyashya ngo bakoresha nka drug mules babandi nyine banyuzamo ibiyobyabwenge ugasanga umuntu yatwaye ibiyobyabwenge yabimize cyangwa se babimudodeyemo cyangwa se afite ukundi ari bubyambutse ati bano bakobwa benshi bano bagabo baza kurukirita abakobwa ari buze kujyana nyine bajye babakoresha bazengurutse ibiyobyabwenge. Dancers sing as all of them looking for a way out. New fresh fucking face they can use. Ati bano bamansuzi benshi barabifuza iteka gushaka inzira bakora ni mpamvu nabo bano banyira kabiri bari bashaka abamansuzi bashya. Mailed the Evans by Nash Pulaski. Problem is I think your brother hid the evidence. Uwitwaga Nash Pulaski niwe wahaga amakuru umuvandimwe nk'umuntu wari ushinzwe umutekano akamuha amakuru yibera ku muhanda. Niwe wari uzi byinshi. In the crowd, think you have what it takes to be. Nguye yagize atya. Come see me. Kurayo pistoli. Here in the cabaret club. Murakaza neza muri club yacu. We have a meeting with Briggs in the morning, Valley and I. We're gonna show him the tape here. I hope you have better luck finding what he left than I did. Umuvandimwe yambwiye ngo hari ibintu yasize ngo niwe wabasha kubibona we ntago yabasha kubibona. You watch your back, okay? Mwana wirinde ntago byoroshye hano. Wirinde. Katorori. Baramubwiye yirinde. Afata imbunda yari umuvandimwe yasize avuze ati hari ibyo we wabona ngiye nabasha kubona we kumuvandimwe ajya gupfira avuze ati John mubwire ko ari cyo namusigiye dutangira filime. Gusa hano wari kubacunga cyane. Ari umugabo ari kureba no wishe umuvandimwe we. Kwereka muri iryo joro Mason amaze gutanga ibyo atanga avayo ku kamodoka ke. Yitahire afande wavayo. Briggs. What part of going silent tonight did you know? Urakora cyane. Nire jambo nakubwiye ngo ijoro ugenda ucece kuryame utigeze usobanukirwa. I'm just blowing off some steam. Yeah, I guess that was it, sir. Yeah, that was it. And frankly, I'm starting to feel I'm the only motherfucker trying to solve this case. Maze kwa kari ngiye muginga wenyine ukeneye kuba nakimura iki kibazo. And something bigger than Cody's death. Bigger than either one of you. Ikibazo cy'urupfu rwa Cody cyamaze kurenga Cody kinarenga nawe ubwawe. Ngo yakira no telefone irasona. Uyu ni Branch umamagaye. Branch. I told you this case is a nightmare. Nakubwiye ngo iki kirego ndiho ni indoto mbi. Don't you think I'd rather be at home? Ndaje mu rugo wane. Don't fucking test me, Mason. Mason winsuzuma wingerageza. Tonight. Genda nitahiye. Uyacaho umugore waramuhamagaye. Same fucking team, Briggs. Briggs rega njye nawe turi ikipe mwana dukorera hamwe w'indenganya. We're the same fucking team. Jana turi ikipe mwana. Yeah. Akiraha imodoka yake inyuma ye. Imodoka ivayo. Imodoka arayibona. Simusatira parika hano. Acho. Vuyemo. Jya kure imone
ashyira ikigabo hasi. Sore sanga bari bamuteza agaco akurino harabamurebaga. Kumbe hirya hari undi mugabo uhahagaze. Byari asi box punch kumenyo numuhate n'umurava kugira ngo utabara ubuzima bwawe. Kigabo arakica. Nabari bamwatatse. Kureba umugabo yabonaga hari yaramubura. Umugabo yabonaga hari imbere aramubuza. Bese bite? Tuvuga ngo nimba uri gukubitana ugushyira umuhate n'umurava kugira ngo urebe kutabara ubuzima bwawe. Iyo ugoswe abandi barabikora. Ubuzima bumeze. Shira nyuma imodoka. Iramugonga. Umusore dore ngo baramugonga Mason. Imodoka icaye musigaho. Bwarakeye. Barakwereka yari muri yanzu y'umuvandimwe yabagamo wa muvandimwe yapfuye. Yaje mu bitabo by'umuvandimwe w'abandi bantu batunze bitabo nta gitabo tunze. Ntujye usoma icyo usoma ni icupa na rupita. Ntago ahantu ujye uhisha ujye uhindura. Kumba umuvandimwe yari yishe ibintu arahazi. Yo kumuvandimwe najya gupfata yavuze ati mukuru wanjye aho mbika ibintu arahazi. Cyase John azaho mpisha. Yasanze flash yako nino shyira mu mashini. Yitonze. Ngino kurikire. Kumbe ibyo yasigiwe n'umuvandimwe wapfuye. Uncle Cody. Hariho video cya kigoryi cya Jovig. I thought we were amigos. Ndacyatse ko tuni inshuti mwana. Watugambani. You ratted me out, Ash. Now where's my money? Ufite amafaranga yacu. Turashaka amafaranga yacu. Tangira kumukura amenyo. Iyi ni ya video wa mugabo ngo yabonye Uncle Cody bituma atihangana ajya kureba ikigori cyari cyishe umuntu. Yakibonye mukabona cya Jovig. Cyari kiri gukura umuntu amenyo. Ikigo cyitwa Jovig ngo gikorana n'umuyobozi wacyo witwa Toro. Toro nindi. Kuri ryinyo. Uyarumirwa. Abagabo n'abagome. With all those teeth missing, you look like a fucking jack-o'-lantern. Namenyo yose yamaze gushiramo none ubu ngubu uri gusa nk'Imana y'abamotari bitewe n'amenyo ukuntu yashizemo. Consider this your first warning. Ibingo bifate nk'ari gasupo yawe ya mbere. Someone else might be on that chair that has to pay the fake. Ati undi muntu uzongera kwicara muri intebe azaba ari fake. Ni Toro. Ari kumwe na Joe. Hari undi waje arasa umuntu. Wamurashiniwe boss w'iki kigori cya Jovig. Jovig yitwa Toro. Yarashe umuntu ariko iyi video ntabwo yamufashe. Tegereza iki kigori cyasubiza inyuma reba urashe umuntu yitwa nde? Boss wabangaba ngo yitwa Toro. Ni urashe umuntu. Ari kumwe n'uyu. Yasubije inyuma arihutisha. You really disappointed me, Ash. Katurori. Now, your brother said he had evidence proving that Toro was behind the whole fucking thing. Said he got... Ati umuvandimwe yari amaze kubona ibimenyetso bigaragaza ko Toro ari uri inyuma y'ibi bintu byose ari ubuhibereye iyo biri kuba. Ariko Toro nta shusho ye bazi, nta sura ye bazi. Uyarazuminga neza areba imbunda ya Toro, uwo mugabo bita Toro areba imbunda y'ukuntu isa. Nta sura ya Toro iriho. Abona Toro imbunda y'ukuntu imeze ariko Toro ntago amubonye isura. Toro ninde ngo ni uri inyuma y'ibi byose. Abona na telefone yasizwe n'umuvandimwe we. Kushyira gutya telefone irasaba password. Asoma kuryanditse House of Pain presents. Kumubona ngewe shyiramo iyo password birakunda. Shiramo? Right now, I'm not sure I can trust. Sinzi umugubona kwizera nifite yasizwe n'umuvandimwe we. Why they haven't come to kill me? I've got the $5 million that Ash Pelosi took from Toro. All of it for negotiating when the time is right. Before he died, he gave me a key to a lockbox stashed in Mogoshuea Palace, an old castle on the outskirts of town. In this situation, the only person that I trust is going to be my brother.
ndagira ngo umve amagambo umuvandimwe yasifashe amagambo avuga ati umuntu wajyaga amakuru bita Paul Cash yansigiye miliyoni 5 z'idolari amanura urufunguzo zanizo miliyoni ziri ambwira ko ari za batoro ati batoro bari kumumagana ngo duhure tunegosie izo miliyoni zabo nzibahe nanjye mabwira icyo nshaka ariko muri kano kanya nta muntu umwe nakwizera umuntu wenyine nakwizera n'umuvandimwe wanjye John niyo video yasize yifashe bize ngo umuvandimwe yapfuye hari miliyoni 5 afite abitse za biriya bigabo biriya birara bya toro iriya sendika yabo 5 mil miliyoni 5 kereka muri iryo joro wa mumansuzi Sky ndetse na mukobwa barumani Monica bari mu nzira bagenda Joe Figara bitambika Joe, what's up? Niki Guy tonight at the club. Back table. uriya mugabo ruri mu kabari umwirabura yicaye inyuma nindi He was just a customer. yari umukiriya usanzwe Sorry? weke Just a customer. yari umukiriya usanzwe bamukurira iryinyo box mugabo nta mikino ubonye igipfunsi kiba kimwivuyemo kuri Rupita nyo wambwiye Think I'm fucking stupid? ucyeka ndi ikigoryi Fucking stupid to you? Asked you kuri onsa nk'ikigoryi nsubiza He's my ex. He came to... uriya mugabo ni umu ex wanjye umu ex payadi twahoze dukundana Just a customer, huh? yari umukiriya we simumbwiye ngo yari umukiriya gusa I believe you owed the house some money that was taken off some patrons. we turabizera amafaranga menshi wagiye unafata nk'inguzanyo yari muri kabari ukoramo nakabo Talk to me. I don't know anything about it. nje nta kintu nzi ni ukuri Lie to me, bitch. mwimbeshya bitch uyamutera ingumi twagiye Rupita bacisheni wibarasa genda ubafati kiraciye This is gonna be fun. ibi bigiye kuryoha mwana cya Jovig Kishevale wa mupolisi n'umuryango we wose yaje ko nafite urufunguzo umuvandimwe yamusigiye amubwira ati no miliyoni 5 zabari abagabo z'amayero turi mu Burayi utagira ngo ni z'amanyamerika z'amayero mu rukerera ntiyigeze aryama urwo rukerera ruri kuza agenda asa nk'ureba ibiyezi azaga naho uyu nguyu yari yicaye yumva aruje ku muryango n'umukomando ntago aryama yumvise ku muryango yishe inyuma y'urugi ndica igisambu waje ku muryango gatururi kingura yitonze fatano karaga umuginga we kumbe ni fuck man mwana Gave you the fucking keys, bro. mwana urandangije mwana urampuye yaramuzamura what happened to you cyakugenda cyabite Oh, you know, usually day I got hit by a car, I fucked up by you. imodoka yangonze nawe urampuye fuck man I almost killed you kabuze gato nkwica Everybody's trying to do that lately. nawe ngwino ku murongo n'undi bashaka kunyica kari benshi se bashaka kunyica akagabo gafite amaganya ngo rakaza neza nawe ku murongo bashaka kunyica n'ubundi bashaka kunyica ni benshi hano gafite amaganya menya bakarembeje someone else huh Yeah, fucking guy in a cowboy hat. I couldn't get his face. umuginga waje ngongesha imodoka narindi kubona maze kurangiza bari bagiye bashaka kunyica This fuck. pretty banged up man hey you want a beer ushaka byeri waba nkoreye umuti ibaza abantu barasinzi umuntu akugeza mu gitondo yakubiswe ariko umuti ugiye kumwana ibyeri ibirenge byawe bikure ku meza Just like your brother. meze nk'umuvandimwe wawe menya n'umuvandimwe atarakundaga abashyira ibirenge ku meza cyase ku ntebe gatorori Fuck. Yeah. Payne, I think they killed Valley. ndakeka bishe Val He said we're gonna meet this morning. He never showed. Val yagomba kuza mu gitondo ariko ntabwo tugeze tubonana nawe Val wibike bamurashe n'umuryango we wose Said he was gonna bring the tape of the girl and the pimp getting killed. yagomba kutuzanira ya kasete yagaragaje ukuntu abantu bapfuye Same at the house. nahamagaye nimero yamamagara nimero y'iwabo nta muntu ugeze witaba He thinks I'm dead. Valley would have been the last one. ubu nanjye umuyobozi birabigize ibyana bitwa tora arakeka ko napfuye akeka ko ari njye wa nyuma yikeka ko ari we wenyine usigaye kuko nanjye ndasigaye ngomba kumuhiga nanjye ndahari babyukiye kuri byeri Ash Pulaski guy banza umbwire kuri umusore bita Ash Pulaski He's your brother. wa undi wasigiye miliyoni Well, at least he was until they found him dead with a hole in his face. uwo niwe wajyaga usigira uwo niwe wajya guha amakuru umuvandimwe wawe yajyaga amakuru umuvandimwe we nuko umuvandimwe yajya gupfa video yindi twabonye yavuze ati Ash Pulaski yansigiye na miliyoni 5
Yes, enough to fry Joe Big. Ash Pulaski yari snitch. Bega bivuze ngo yakoraga bari abagizi bana bakazana amakuru umupolisi. Abarara bita ba snitch, abapolisi bita ba informant. Babantu bazana amakuru polisi ugasanga n'umuraraza akabwira polisi bera abandi barara rero ushaka kubafata wabasanga hana. Nabazana amakuru. Ariko bigeze ku barara bita ma snitch. Snitch kandi bari umuntu ngo wafo mu baji, mu maji. Naromi. Wanted Vic, but he was determined. You know how he was. Fuck, man, I miss him, man. Mwana muvandi wenda namukumbuye tu. Kuno yari yimereye. Bandi yakoraga akazi neza. Yari umwunganizi uyu. Uyu yaramuvuga akanyuzamo akavuga ati man ndanamukumbuye tu. Ibyo bakoranaga amakazi. Hari igihe umuntu aba ari G yawe nyine. She love all the time. Njya kumva ijambo G naryumva nyakana n'imbaraga afite imyaka nimba ari 6 nimba ari 7 kandi mwe nkiga mu wa 3 primaire. Twarahuye yara kuri 40 ngoroka inguri G ndumirwa. Ijise ni cyo mwana ngoroka inguri G kiga mu wa 3. Birancanga ruri munsi sindamenye iryo jambo. Wait for you here? No. Kumbe no bidatinze ari umukobwa baje kureba. Ni umukobwa akundanaga nanone. Ngo na Uncle Cody cyangwa se yakundanaga n'umuvandimwe wa Pine. Going to ace that history test. Umva iyi test y'amateka ndaza kuyuzuza. Ndayitsinda. Hano haruhari. Cyane gutya kicaraga kure y'impeta. Ni wa mugore. Bari baga kwifoto yahoze ari umugore uriya wapfuye. She looks just like you. Uriya mukobwa uri yari amurasa n'umuvandimwe w'uyu. Sharano. You know who I am, right? Uzondiwe sibyo? Yego ndakuzi. Yari umugore w'umukuru wapfuye. Harashize igihe kingana iki? Just for a short while. I loved him. Harashize igihe gito nya dushyingiranwe namukundaga. To save me, you know? Yashakaga kuntabara. But from who? Agutabara nde? Kakana. Karumuna kuriya. Hi. Wait. Hey. Wait. I know you. Nakuz. Since you were this big. Guzura kan. Yeah, now I am. Abo narakuzuza kazi ndimu, uza kazi nkora. Worked with Uncle Cody. Wakoranaga na Uncle Cody. You doing okay? Meze neza. Yego. Great. Buramba numiwe. Amaji. I miss him. Kana kigize ngo nakaji. Me too. Nanjye ndamukumbuye. They dragged me into their world. Told me if I don't help them recruit girls, they will destroy everything. Frank yanjanye mwisi abarambwira ngo nizanye mbafasha gushaka abakobwa bajya mu kazi ngo bazanyica. He's the devil. Gusa witwa Toro niwe sekibi. That's what they really do. Traffic drugs. Bivuze ngo abakobwa washakaga babakora isosi umukobwa yahoza akorera nawe barabagize banabi ariko ngo bafataga abakobwa bakajya bazengurutse ibiyobyabwenge ndetse n'abantu. 15, John. Gashikikanye karumuna kanye gafite imyaka 15. Ntabwo wamenye icyo bari kugakoresha iyo nemera gukora ibyo bansabaga kujya mfata abakobwa nkabashakira nkarokerita abakobwa bagomba gukoreshwa bacuruza ibiyobyabwenge babizengurutsa. Kuki utabacitse se? Nigeze kubigerageza mbere kubacika dore icyo bankoreye. It might as well been him. Vic does the hitting, it's his thing. Ati mweso bikoze ni Vic cyangwa ni Toro. Ati Vic ni ugukubita cyane ugwemukira ariko uba wamutegetse niwe Toro. There's a major shipment going out. Muri kano kanya hari ubwato buhambaye cyane bugiye gutwara abantu benshi abakobwa baba batwaye ibiyobyabwenge babyambutsa. You too. Karunika karumuna kuriya gafite imyaka ngo 15. Ya mugore ngo yagereje gucika bari bamwisha n'ubwira ati gashikikawe tuzakica nugerageza kuturwanya. Niwe ufasha kurokirita abakobwa. Yeah. Okay. Ready? Bivuze ngo uyu mukobwa agomba kumufasha yakundanaga n'umuvandimwe wapfuye Uncle Cody. Come on. I'll walk it. Vayo. Turacyari hahandi. Uyavayo. Ari kugenda. Bamwereka video. Bamwereje ku video kuri telefone. Abona wa mukobwa woze yakundana witwa Sky w'umumansuzi. Bamufashe na mugenzi we Monica. We na Monica bafashe ibigo biri kubaniga. Abonye se. Bigo biri kubaniga.
How does it feel to watch the ones you love suffer? urumva bimeze gute kubona abantu ukunda bababara? Kigabo kiramubarira kimuha n'agatoki kigigeye sasu kirabarasa uyareba yarayibonye kirasa umu egisi we wa mukobwa yarabaye shawu avuye hakunino tugaruke hakunino muri yanzu mbera byombi kumba abamansuzi nibo batorezwa. Come on, girls. Amansuzi batorizwa hano mugire bakobwa. That's it, girls. Aho. Hey, I want you to feel sexy. Mube sexy? Sexy. Turn. Sore. Aho. Winjiye. N'umujinya shawo. Vayo. N'umujinya. Ashobora bari gutorezwa muri yanzu mbera byomba ya sare mbera byombi. That's the money shot. Ayo na amafaranga ari kwikaragasha. John. What the fuck? What the fuck? John Vigari. Gishumuga amagambo yavuze. Who the fuck are you, Bell? Yabaye nka cya kigo ry'injya numva kivuga what the fuck amwa nimba ari icyayi. Cyayi hako gifite ubwenge kimwe kibisatsi bimeze ukuntu cyasonye gira what the fuck uretse umve. What the fuck amwa. What the fuck? What the fuck is going on? Neza rwo rwajya baryitane. Hey, okay nago. Korodoro. Ni yitwa Korodoro niko bambwiye hano. Who the fuck are you, Bell? Urinde mwana uri cyane. Joe Vig. Ndashaka Joe Vig. Nago muzi urushi. Korodoro baramukubita. I don't remember who that is. Nago umuntu muzi urushi. None uramwibutse. You know what? Urushi. About now. Ubu none uramwibutse se basi. Ubu none uramumenya. Ubu se byo bimeze bituri kumwibuka. Bari kumukubita uyu mugabo mwibuke Joe Vigari. I just run the club. I don't get involved in dramas. Man ngiye ibindi bintu nago njya mbyinjira mu gihe cyo ngora mane ni ukureba kari akabari kanjye n'abamansuzi. Arashaka kwitwa Joe Vig yamubonye arasa umu egisi we ndetse n'undi mushuti witwa Monica. Sani kigo jyano iki kigeze hano nabo yumvishe bazamuka matari yishana kuvayo we kick pusha se yo buretse nindwanyi hatinzamo yatarajya kureka rugondiye nepfusha hambe muriro ndapfuye mugeri ndapfuye mwana wampereje heza kura y'inyundo arayikaraga mugabo n'umugome kura y'inyundo. Joe Vig niwe nshaka. Joe Vig akira aho yumva abandi bari kuzamuka nanone agaruka kwiyishana undi wazamutse kuvayo Fabrice y'imahoko ishido hasi. Fabrice nawe ntugahubuke. Fabrice sherifu wa mahoko na Romeo. Please upstairs. Ari hejuru rwose rero nakubeshya ariko ari hejuru. Joe Vig ari hejuru. Kizamurayo. Fuck. Yeah. Kumbe hejuru mu gihe bari kurupima ku biro. Don't leave anything behind. Come on. Nimugire ikintu kimwe musiga inyuma mugire neza mupakira urwo rumugi tugende. Kumbe dore Joe Vig ni hari. Wait now. Mwana mugire tugire one. Joe Vig hari hano. No. Joe Vig hano. Kingura arasarasa mugenzi we. Uranda shwamenye bakoranaga arahubutse yarayimutunga. No. Ayimushyiraho. So you like to hurt women, motherfucker? Kunda gukubita abagore madantuza? Be upset about Sky and Monica. Sky na Monica byarangiye. They were a blast. Bari ubugoryi buraho amushyiramo. Zari rupita ziraho. Tough guy, huh? Urakomeye ari? You have the balls to come in here and get me? Urumfite imbaraga zazano kumbona? Box. Push. You cops are all dead meat. Wewe n'abapolisi mwese muri nyama zapfuye. Tera biranga. Mugeri. Uyu mugabo ngo nagajya rwana ibintu byo kurwana ngarabyanga.
ibyo kurwana ntago ajya abikora wenga arakubita gusa ngo kuko ngewe yakubise ntabwo byitwa ko yarwanye aba yahanenye kuko we ntabwo bajya bamukubita twatangiye bitubwira terura akagoryi depoza hano kubita shawo bita Michael J. White shabundi yari ari hano mu Rwanda murabyibuka ejo bundi ari hano mu Rwanda Rocky wambabariye tukabona nakubushize nakohereje filime n'uyisobanura ati ntago mbonana nawe ndi busy Toma Nyiragwe ndinda agenda tutabonanye nta mwanya mba mfite no bambwira sha wanyiyemeyeho naramaze ese nkubeye yazanye ngo nakamwe gakina ongo back nanze kubiteza nabo baracyabinyurira hako bapfuje ese ngiye bamfatiraho bambone. Everything you see around here, that man forced me. Umva ibyo ubona byose ngo hano uyu mugabo yarabimatirije ngiye nkurikirana akabyiniro gusa. So you've seen him? Ndashaka kwitwa Toro boss wawe waramubona. From time to time, but he's always cover up that weird voice. Toro urayitwikiriye njye mubona ariko urayitwikiriye ntiwamenye isura ye. Boss wawe. Boss wawe nagwa muri sura. He only comes here for Lacey, please. Ageze aje kure witwa Lacey. That man is obsessed with her. Umuntu wenyine hasi anakunda ni Lacey. Lacey kandi niwe wandi wakundanaga n'umuvandimwe we. Wa undi bari kumwe ku manywa. Yaje kureba Lacey. Bone wenyine uzi isura. What? No. Tell him that. Ati barambwiye ngo turamuzi ntago muzi bibwira uri. Believe me, John. I love Yizira John. Toro, he's crazy. He thinks I'm his and I Toro yaransariye siko mukunda ariko ntago nduwe ngiye nakundaga umuvandimwe we Cody. Swear to you. Ndakurahirira. Ngiye nkunda Cody. Umuvandimwe niwe nkunda. Nuko ngo Toro yansariye Toro nta muntu umuzi isura. Okay, I'll help you get out from under this. Okay, ndaza kugufasha bino kubivamo. Ariko mpaka nawe umfashe menye ko Toro ninde. At 8 o'clock at Mogoshwaya Palace. Umubwire dore muri Moshwaya Palace. Mungora ya Moshwaya. Nick is dead. Frankie Fine is dead. Umubwire azenda mu miliyoni z'eshanu we akure kure ugende uze tujyane. Umubwire dore muri Moshwaya Palace. Now you say you loved Cody, right? Kandi wambwiye gukunda Cody umuvandimwe wanjye. And you'll do this for me. Ubinkorere basi. Bikorere umuvandimwe wanjye wapfuye. Fucks with me. Nunyinisha. I'm gonna send his ass home. Cyangwa se wakanyinisha agatafari ke ndakohereza mu rugo. Ibaza ariko Imana we ati umuntu nanyinisha agatafari ke ndakohereza mu rugo. Tugaruke hano. Oh, hey. Oui. I was just about to call you about Christmas dinner next week. You think you can make it? Hey, Arnold, I need your help, man. Nyine mfasha bwawe mwana. I just set up a meeting with Toro. Nateguye inama na Toro. It's impossible. Look, I came across something Toro wants. I'd like to make Nashigura n'ikintu turashaka. Back up, okay? See, Arnold, I just want to give Toro what he wants and free Cody's wife. That's all I want. Ati mfite umugore Toro akunda nanjye mfite miliyoni 5 nshaka kumuha. Different things. Yegora na Toro. Lacey love and Arnold, I just need your help. Nyine mfasha bwawe. You and some of the old ADS guys to cover my 6 while I make the exchange. Ngiye kujya gura n'uwo Toro mu izo miliyoni 5 nawo mu mugore. Icyo mwe muri buze gukora no kuba muncungiye uwo Toro tukamufata. Katorori. Uyeri hano. Ari hano yaraje yagiye gusaba ubufasha. Briggs is out. Briggs yanze kudufasha turi twenyine turi babiri. Briggs yabimye abasirikare bajya kubafasha abantu bagomba kubaga bakifasha no kwirwanaho. Katorori. Cody's dead, Payne. Team's dead. Cody yarapfuye ikipe yararangiye. Yeah, I'm down. Ubu ni nje nawe nje nditeguye. And how many of these motherfuckers do I got to go? Yeah. Arakwereka bagiye guhurira kuri Moshwaya Palace. Ijoro. Sayijoro. Ni babiri. Bagiye guhura n'uwitwa Toro. Bamufite miliyoni 5 z'amayero. Musora zawo ziri. Bari ko Toro uyu yahoze ari sniper babitubwiye ko ibya ibunda by'aba sniper biri mu kintu nka kiriya. Ntago ari gitari. Mogoshwaya Palace. Mogoshwaya Palace. Yangore ya Mogoshwaya. Mogoshwaya batangiye kwitubwiraho.
An ancient palace with deep roots to the history of the region. Ati ni ingoro yambaye ifite imizi yayo cyane cyane ku bintu byerekeranye n'amadini. Built over a hole in the ground they called the gate to hell. Nanone ngo iyo ngoro yubatse hejuru y'icyobo kinini cyane, ng'icyobo kirekire kidafite igarukiro, ng'icyo cyobo bavuga ko ari icyobo cyerekeza ikuzimu kwa Satani. A hole said to be so deep that no one could see the bottom. Ndetse ng'icyo cyobo ni kinini cyane nta muntu n'umwe urigera yabasha kuba yabona mu ndiba zacyo, nta muntu urabona munsi. Since then, they say animal-human hybrids were reported to have crawled out of it. Hari abantu benshi bagiye bazana ibihuha cyangwa se bajyaga bavuga ngo icyo cyobo ngo hari inyamaswa n'abantu benda kumera nk'ibinyamaswa bajyaga bazamuka muri icyo cyobo. And dark-winged otherworldly creatures flew in the vicinity. Abandi bakavuga ati nanone hari ibinyamaswa byaga bizamuka muri icyo cyobo biguruka bikazamuka muri icyo cyobo. If this is the gate to hell, nimba kuko iri ari irembo ry'ikuzimu, ni ya magambo y'umusore Payne. It's time to slam that fucking thing shut. Nicyo giye kugira ngo kira kigoryi nze kukica, icyo ngicyo cyatura umuyobozi w'abagizi ba nabi, nze kumwica manuke muri icyo cyobo turebe ko ari we wagifunga byibura. Katururi barakwereka abana bahageze imbere aho bapanze gorira bari kuri Mogoswa Palace za Kunino, batangira gutega ibisasu. Bo ni babiri bahageze imbere batumije uwitwa Toru, batangira gutega ibisasu aze gusanga bamwiteguye. Bimeze bite? Yeah. Sayijoro bagiye guhurira aho ngaho. Nakubwiye bakiraho uyu ni sniper arizaje. Mbere yaje sniper yageze kare kumbuje Payne bwa cyagera. Yahageze Payne you find high ground. Man je nahageze urarinzwe ubundi kugucungira. Hari kibona ku butaka harabo yabonye baza. Payne, we got bogeys. Payne dufite abadukurikiye mwana. Abaje breaking off. They're flanking us. Hari izindi modoka ebyiri zikase hirya zo kutujijisha. Bega na gatego. Yeah. Toruri bavayo. One van headed to you. Last visual on the other two. Indi modoka imwe ije gusatira ariko utirengaje ko ari izindi zaciye ku ruhande. Katururi ni sniper uri kumucungira. Second possession ready? Sniper aragatsindwa ku rugamba. Hari van yaje isatira hari. Yeah. Okay. Got eyes on the other two players. Pulling up to you now. Baba jinga bandi baparitse hirya nabo ndi kubabona. Katururi. About 6 on foot on the ground. Ndi kubona ibirenge bitandatu ku butaka, ubwo n'abantu batatu. Ibirenge bitandatu ku butaka. Hano bajinga bakomando rero muri Amerika. Ndi kubona ibirenge bitandatu ku butaka imbere yanjye. Yeah. Harufu mu witwikiri. Payne. Oh. Payne ni Toru. Toru ngahora yitwikiriye, nta muntu umuzi isura. Nta muntu umuzi. Payne. Urabizi? Hano barambonye ndahinduye. Move. Arahinduye. Ku ruhande. Toru yaje. You wanted to deal with me? I'm right here. Nimba ashaka uyu mukobwa Ariane. Just like you asked. I know you're out there somewhere, hovering among the dead. Ndabizi uraho ngaho umeze nk'uri kugenda mu bapfuye. Negative. Moving to the south of the palace. Copy. Bano nabo natwe turi kuzenguruka ino ngoro turebe ko nta bandi bantu bazanye over.
abandi bazanye na Toro bari kuzenguruka inyuma. John Payne, who walks among the dead. Ati Payne bagiye bavuga ngo umuntu ugenda mu bapfuye. Mbega we yica abantu akabazengurukamo. Did you know that? How'd you know that, Toro? Torori. Coward! Kigwari! Vayo! Still no sign of him. The outer wall is clear. Wait, sir, we have something. We spotted a shooter in the northeast mezzanine. You said yet? Right. I got him painted. Say the word. Hey! You want to get out here? Take the shot. Murase. This is for his family. Reka murase. Arashe! Tararasari ibyaturikanye babagenzi bari ku ruhande. Gica umuti. Torori. This is for Monica. Kana kamonika isasu. Monica ni wa museriveri. Sasu. Hey. Torori. Masasu. Sniper. Arabafite neza. Basa hejuru ririya. Ndeba kure yo kumuna zaba sniper. Ireba nkaho ari ku manywa. Too late for running. Hey. Sasu. Kizona bacyara ni Toro. Boss wabo. Gatorori. Sasu. Ku bagabo sniper hejuru abona neza cyane. Sniper ku rugamba bari mubi cyane monsheri ngemba mbizi. All right, Toro, let's do this. Sawa Toro reka bino tubikore. Toro nta muntu muzi sura. In the chapel. Let her go and I'll take you to it. Eko mukobwa cyaho mujyane muri chapel, muri chapeli, muri wa rusengero. Mwereka amafaranga yawe ari. Now show you where it is. How do I know you're not lying about what's inside? Gute nakwizera ku bintu birimo imbere. Umugabo n'ijwi rye barivugira kure ryirangurena n'umuntu uzijwi rye. I got him. Ndamufite. Uyu nguyu ataramurasa inyuma yaturuka abandi. Uyabona abandi baje ni wa mukobwa. Kino kigabo kino gigisi cyane cyatoro kiramukundira kwinaga gikunda. Reba inyuma yawe. Uyacaho. Mukobwa. Turi umukobwa ngo baramurasa. Kurasa umugizi wa nabarasa ingofero gusa. Mukobwa baramurashe. Kumbe Briggs tuzi nka Fande niwe Toro umugizi wa nabi. Uyu yarabyiboneye. Toro tuzi nka Fande. Uyu yarabibonye. Briggs. You all fucking men. Mwana abantu bawe koko. Yabashobora kuba umugabo aricaga abantu be. Wakijambo avuze ati abantu bawe koko. Nicyo kibazo. Sasu. Torori. You got bogus on your left. Sasu. Hey. Sasu. No. Sasu. Sniper. Ntago ajya husha ubundi kirazira yahushije. Gusa kirirego. Nko kumva. Hey. Sasa shiramo. Briggs tuzi nka Fande. Hey. Uyu ni ndwanyi. Sasu. Nundi munsi. Mugizi wa naba hanyuze. Uyu yarahabonye. Aramukurikira. Bucece mu gace. No. Vayo. Nk'umuntu ukora ibyaza agenda gake gake ntagahubuka. Mwari mwumva mubuka nk'ababana wapi. Mwari mwumva nsamara wapi. Sinkora ibyonzi yego. Throw the weapon in the pit. Shira imbunda yawe muri kiriya cyobo. Naga muri cya cyobo ngo kigikuzimu. Ngo bakeye kari inzira igikuzimu ko nta muntu uzigarukiro ryacyo. Nayikura muri ryashwe. Where's the case? Iyo case iri briefcase iri. Uretse iri mu miliyoni 5 z'amayero. Ubundi hari amafaranga atabaho aba muri filime gusa. Miliyoni 5 z'amayero bari amafaranga menshi mu nsheri. Usanga abantu tuyafite mu Rwanda ari nge n'abandi bantu batari benshi cyane. No story necessary, John. I'm done. Ko nge nago nyafite nakabantu tuyarengeje tutari benshi abayafite wenda murahari
$5 million and disappear. Now hand over the case. Or you're gonna disappear. Sunikira ko iyo case. You know I already figured out it was you. How long you know? Uzigiye nakumenye. Sarata yabwira ati namenye ko ari we mugizi wa nabi umunsi wa mbere duhura. Tayabwira ati ndeba video nibutse umunsi wa mbere ngumona n'imbunda. 11 without old unit insignia. Nahise nibaza kubona nakubona n'imbunda umunsi wa mbere nza hano muri kino gihugu nkakubona n'imbunda idafite ikimenyetso cya unit yacu. What are you thinking? Kubona no muri video iyo mbunda imitamenye ko ari mugizi wa nabi yarabimenye. This is going to end. John, the legend. Urakeka birangira gute? Killed in action. Yaza kuba ko iciwe mu gikorwa. Sucks. Because I was damn close to. Bakavuga ko tori umugizi wa nabi yakwishe agacika nanjye no bakama mupeti bavuga ati umugizi wa nabi yanciye mu myanya y'intoki nari musatiriye nuko biri bugende ndakwishe hano wari waje undi mugizi wa nabi gatorori sayijoro bucece Looking for me? Ushaka njyewe? Oh yeah. Yego. Cut you just like I did Valley. Reka nkwishe nkuko nice Valley. Valley ni yanshuti ye barashe n'umuryango we. Tangiye kubyibuka. Iki kigabo arakizi. Ku kiriyo yarakibonye cyari gihari. Ntahagaraho gusa. Kigabo arakizi. Kigabo arakizi. Cyakoranaga na Briggs. Yarakibutse. Kicenye cya Briggs. Tera! Briggs ni wetoro. Kubaga wapi? Tambaga. Kubaga zibukira. Katurere. Bose ndwanyi winera icyuma. Bose babangutse. Hano ubundi ni umuhate umurava gukanura cyane ubuzima bwawe bugume mu kibugu bw'abandi buceho. Bugoswe gato bw'abandi bugumana ukagenda. Bega kuri iyi si nimba uri no kunyumva nakazi kose ukora n'icyo ukora cyose nugukanura cyane ukaguma urenze. Niko gahunda bimeze. Hari ugoswe barakurangiza. She loved him. I wanted her to love me. None kucishe Kodi ati Kodi impamvu namwishe uriya mukobwa Rasi yaramukundaga kandi nari nge nari nkeneye ko nasa nkunda bivuze ngo uyu mugabo byatumye yica Kodi hari arimo no kuba wa mukobwa Rasi yarakundaga uyu mugabo Kodi wapfuye aho kugira ngo akundure bivuze ngo no byatumye toramwica urukundo rwari rubyiganjemo. What about Valley's family? Nase umuryango wa Valley. They all had to die because of your upset. Where's your case ntago nyiguhereza. Pawns, John. Bano hanze rowe n'umwicanyi Mason buretse bose bafite umuhate n'umurava baranabangutse buretse Being a pawn in somebody else's game, decided to run one of my own. Now save me the trouble of wiping the blood off that and throw me the fucking case. Sunikira hano yo case hano murava tumuhate kugira ngo urebe ko ubuzima bwawe buguma mu kibugu bw'abandi bugaceho. Buretse murava kuraje ibikubara buretse ndaguma mu kibuga ucaho ndakigwamo kiki kuba bimeze no guhangana byaba ngombwa ukanashotorana nta mipfusho gahunda y'umunsi imeze icyo n'ikinyarwanda numva n'abana b'iminsi ngo gupfusha ibintu byaye ngo ngendi G. I know what's gonna happen. Nzi ibintu bigiye kuba giye kundasa bize kurangira turwanye aramurasa umusore bamushyizemo undi se kare kose yabuzwaga n'iki kumurasa yaramurashe fata ikofi apfuye ntangaru hanyuma mugabo menya ari umuzimu we noneho turaza kurwana n'ubundi tu amurasa mu kaguru umugabo ajya hasi mu mugongo aramuhuhura aretse tukirira inote go tuba twaravunitse hanyuma uyu mugabo menya ari umuzimu we ndaza gutuma wishyura Monica ibyo yakoreye Monica na Sky his family and Cody n'umuryango wabo ndetse na Cody urabyishyurira aramurasa wapi menya ari kurasa amashaza nibyo wagomba gusuzuma your ammo amasasu yawe ammunition iyo bahinnye bavuga ammo ariko na amasasu ni nka bullets wa munsi uyu mugabo ashyiramo combination muri safe cyangwa se imibare y'ibanga muri safe y'umugabo yarabibonye araza mushyiramo amasasu ameze nk'amashaza ku buryo urasa umuntu ukamurasa amashaza ariko bikavuga nkaho umurashe yamushyiriyemo amashaza wari uri kundasa amashaza rero tugiye gukomana
abizi katurwane nyine bose ni abagabo ni abasore abizi n'ubundi bibiri ivuga ko umugabo azarya yiyushya kuya naringiye kuyatwara niyushya kuya yarangiye kuvuguruza Imana bajya mu ngumi niyo wakuye kike bimeze bite bose bose ari abakomando kigabo ni igisore kibuka muri Expendables n'izindi filime nyinshi nashaka kukubwira kubw'umutekano wanjye ifi hasi barasingana buretse bari kurwanira miliyoni 5 z'amayero n'amafaranga atabaho niyo amafaranga aba muri filime gusa mwe mubona hasi terora deposan kanagira wapi box kick kivuna we tera wapi tera umugeri parika muri Muvezari Toma Nyiragwe bamwita Michael J. White baramuzi nuko banzino kiramuyora cyo ni igipagasi nago kirwana nk'abanyamugi kirayoro kirwana nk'igituruka mu nzara z'umugi ntukarwane nk'abanyacyaro bagira barya kigabo kiramuniga box kirwana n'abanyacyaro bakora garici ku mutwe w'umugabo kigabo giterana garici ubundi wo muri football y'umugabo yizanye muretse Toma Nyira mugeri mwe muri wa mwobo ugikuzimu umugabo yamanutse atyo mu mwobo ngo ugikuzimu uyu mugabo ni indwanyi baramuzi ubu n'ubwa mbere arwanye ubundi ntajya arwana yarabyiyemeje warakubita gusa ntago arwana kurwana ngo ni imico mibi wenge arakubita umugabo ariyemera jawe sigaye hano gusa nanone yongeye ababajwe nuko umuntu ushinzwe umutekano nk'uyu ari we wakabaye yishe inyuma y'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi nk'ibi bibabaje kubusanga wagakebuye abantu barakwereka hashize ibyumweru hakunino aruhari na ahantu kumbedere wa mugore Lesi I'll be with you in a minute. Munota umwe ndaje ngo serive yaje kumwakira. What can I get you? Naguha iki? Hello, Dina. Kumugore yisirinde zina ni Lesi? Smith. Not to be mistaken with the other Adina who works on the night shift. Ntunyitiranye nawe wakoraga shift ya nijoro. Yeah. My doctor says it's a good therapy. Muganga aramwe gukora mu kazi nk'aka ngaka mpura n'abantu ni ibintu byiza byamfasha gukira. Interacting. Hihuza n'abantu tukisanisha. You mentioned a doctor. What happened to you? Byakugendekeye bite? An accident. Nawe nimanuka kumbuye umukobwa baramurashe aribagirwa ntagazi ko disi bamurashe. Wari kuvuga ngo yakoze impanuka y'imodoka. Giving out all my information like that. Sounds like a very smart man. He was. But he left me a gift. Umugabo wanjye nubwo yapfuye yansigiye impano. Kumbe kumva umugabo yasize ateye inda ka Lesi kagakobwa. Yasize agateye inda umuvandimwe we. Muvandimwe yakuko yasize ateye inda kano gakobwa. What can I get you? None se tuguha iki? Have coffee. Mufite agakawa se basi. Oh, Dina, may I borrow your pen? Waniza kuri iyo karamu yawe? John? Enda John. I'll be right back with your coffee. Ndahita ngaruka. Lesi. Everything is going to be just fine. Ibintu byose biraza kumera sawa.
I'll be right back to take your order. Ndaje ngaruke mfate order yawe cyase commande yawe. Yazanye ka briefcase ndetse yicarano. Turacyari mu burasirazuba bw'Uburayi. Gutya asiga kaga kese ke yari yazanye yagasize hano. Mana kungako nawe gakenyerereho nyine ngakenyerereho ye gakenyere barakansigiye ngo akenyere aza kwicara hano katurure. If you ever find yourself passing through New York, look me up. Nimuramuka mubashe kuba mwagira muri New York muzanyureho House of Pain. Muzaze kubaza yitwa House of Pain yabasigiye amayero n'amadolari. Cody's. Until then, mugihe mutaraza New York yari John. Cody would have wanted that, bro. Uyaje gora n'uyu. Now it's done. Byose ndabirangije. Yarishimye. Amusigiye amafaranga ibintu byose. Yabonye ni foto. So you're gonna stick around? Uraza kugumina? You? Nah, man, I'm looking forward to the peace and quiet of my own bar. Mwana ngiye kujya mu kabari kanye nshaka ibintu by'amahoro niturize nta kindi. Yeah, for sure. Harya ngo kari niyo ko yego nzajya nywa byeri z'ubuntu tu. What? Peace and quiet, huh? Well, I heard you redecorated the bar with a couple of goons before you came out here. Barambwiye ngo mbere yo kuzinangwara ibirara bibiri byaje mu kabari kawe urabitimbura. I know. What I heard was you beat one with his own gun. The other you threw through a window because you were going to change that shit. Barambwiye ngo umwe yabanje kumwambura imbunda ngo duramukubita umunyeza mu idirishya bitewe nuko ashaka guhindura idirishya. Before you kicked their ass. Ikintu cya nakunzemo nuko babanje kubabwira kuri bakubita mbere yo kubakubita. Exaggerate things because abantu bakunda gukabya amano uyu mugabo rigera avuga ati abantu bakunda gukabya kubera ko bakunze kuvuga cyase bakunze kwizera ibintu bitabaho. Peace and quiet my ass. Mani amahoro no gutuza na gatafari kayenye nago mbikeneye. Yecho. So ADS they asked me to take over Briggs. Can you believe that shit? Je bamamagaye barambwira ngo nze gusimbura Briggs abari ngiye yobora iriya unit Briggs yarayoboye. Briggs ni wa undi toro wayoboraga nabi. Bahise amagarura musanga barujye kubayobora. Nanone nakubwiye rero ko ibisanzwe kimomo kibahana. Abamuzi nibamugereranya abamumenye ntibamushidikanyaho ibyo gusobanura ababimparire kuko ndasobanutse. Ciao ciao.